no mukobwa wabaga ikuzimu yajyaga ikuzimu oya yego yahaguruka twabivuga hagurutse ndabyibuka yuko imana ambwiye ngo aje kukwica aza mu bantu bari baje kwihana agiye kunyica kukwicute kunyicisha nyine yarafite imbaraga z'abadayimoni cyangwa se z'inzoka we yari inzoka arafite inzoka zirindwi yabaga ikuzima amazeyo imyaka 18 navutse ndi umwana udasanzwe mu bigaragara cyane ko n'umuntu wambonaga kuva ndi umwana muto cyane nari nangaje kandi neye nubwo kuko iwacu ari umukozi wazakwakora byabaga ari biteye ubwoba kuko bagutegeka kujya buri saa sita nk'uko abandi bana baryama nge najyanwaga mu irimbi hari igihe bambwiraga ati ufata ikintu gishyushye nkafata isafuriya gutyo uko nguko nkayifata mu biganza gutyo umukozi akayima nkayifata mu biganza byanjye gutyo ishyushye kamwe se ntabwo ujyushya wapi ntabwo nabaga ndi gushya Yes ndagushimiye kandi nkwifurije gukomeza kugubwa neza wo gukomeza gukurikirana ibiganiro bya BigTown TV. Amazina yanjye nitwa Emmy nk'ibisanzwe. Murabizi duhora tubategurira ibintu byiza kandi bifitiye abanyarwanda kamaro, icyo ni icya mbere, icya kabiri bifite ubutumwa butanga, icyo ni icya kabiri, icya gatatu bifite na banyirabyo akamaro. Ahandi ndi kimisagara nifuje kujya kureba umuntu umwe utunze abantu barenga 15 kandi bose ari bakuru harimo na mukuru we aramutunze kandi n'umwana muto afite umuryango ariko nifuje yuko turi buganire byinshi bigiye bitandukanye tukibaza si uwo mutima wo kubikora ubushoboza bukura he bigenda gute yatangiye gukora icyo gikorwa ryari ni BigTown TV ni butara kandi subscribe yikande ubundi kandi like ubundi ugende usharinga ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye nitwa Emmy uranyarukira kuri Instagram yanjye ni kuri busange nitwa twitwa BigTown TV kuri Instagram n'imboga zacu zigiye zitandukanye nkoranyambaga bakitari inyuma raje twagiye bro bimeze neza ubu ngiye kwa Karose Karo urugo rwawe narwinjiye urugo rwawe narwinjiye ubwo karebu nyine narayihaye umeze neza ko wambaye neza yego niko bisanzwe nayo wanjye hano wamye umbwira ngo ufite abantu benshi urera ndavuga ngo ngomba kukugwaho nkareba ese koko ibintu ubumbwira nibyo yego nibyo rwose baruzuye barahati baruzuye bose cyane ariko ngo ufitemo n'inkumi ndatamakura n'umuntu hari inkumi zirahari nyinshi yes rere ka rero sinzi bwo karibu se ni warangije kuyima ni karibu rwose eh ni karibu kuramo mani inkweto none se aba bantu bose nabawe ntagarawa gusa baraje n'ubundi barahari Varies. Ndamona ni nkumi. Eh. Zaje zirahari. Abo bose nabantu mubana mu nzima. Eh. Oya mwana urambeshye. Ntago mbeshye ni. Oya ndagira ngo baze gutya tunaganire nk'umuryango. Yego. Ngiyewe ndabana nice hano nakibazo. Ndizera mumeze neza ariko. Urashima Imana. Urakomeye. Yego. Agese rero nkuko mubibona nageze kwa Karose mu rugo. Yagiye ambwira ati ngo mfite abana benshi cyangwa se ngo mfite abantu tubana nabo. Umuryango urenze ufite abantu 15 abana nawo ndavuga ati ko ni gute ibi bintu nshobora kubyihererana se cyangwa kubimenya ngenyine ndavuga reka musure mu rugo twumve ko babayeho tunaganire nabo bana babana numve icyatumye avuga ati reka ngi ndere bano bana tubane harimo abantu benshi bagiye batandukanye harimo abagabo abasore tungana harimo inkumi harimo abantu n'urugero rutandukanye karo nizere ko umeze neza yewe ndashima imana ndaho ni sape ubaka kanya rwakubona gahita avuga ati nyamara ni muskwat yahita agira ngo mfite abagore bangana gutya kuko ngo niwe wagiraga abagore benshi okay ni abana tubana yego tubana mu buryo bwo kubera bwo kurera so kugira ngo abantu basobanukirwe neza Karose ni muntu ki nereka bariho duhera ni umusore ni umupapa ni umusaza Karose ni muntu ki okay Karose ni umugabo ndi umugabo ndubatse mfite madamu niwe uyu ngo turi kumwe twegeranye
yitwa Uwimana Claudine usibye ko ari buze kwivuga. Yego. Yego. No bega dufite abana bagera muri babiri batatu. Twabyaye mu nda. Naba bandi bose tubana. Okay. Ndu mu Kristo. Ndu nsengera mu mutima. Amatorero yo mu matorero yombi usengera mu mutima. Mu mutima. Aha, yes Karo. Uravuze ati uri umu papa urubatse ufite abana batatu ufite nabandi urera aba bandi noneho batutse bo aba bose bajye bataba baturuka mu miryango itandukanye twagiye duhurira duhuzwa n'Imana ni Kigali twari dufite groupe bita abacuzi twakoreraga umurimo w'Imana hari mu cyahafi ADPR yego ubwo rero ba ngombwa cyane ko ariho benshi Imana yagiye tuzanira hari nk'uwo twatangiranye sinzi niba byaba ari ngombwa kugira ngo tujye duhita tubahagurutse yego nge nta kibazo okay hari wabanje nkimara kubana n'uyu niwe twabanje kubana mbere y'abandi za 2016 yego mukahirwa uyu niwe wabanje kurera yego niwe twabanje kubana ubu ari mu kigero cy'imyaka ingaho ubu wamufasha afite imyaka ingahe wenda imyaka nivuge wenda wamufasha afite nk'imyaka ingahe bo hagati yawe yarafite yari muto ntabwo yari mukuru cyane kurumba ni 2016 yego hashize imyaka 5 muri kumwe turi kumwe uyu niwe mbega usa nawo yadutinyishije yaje mbe nta mwana tugira twari turabaje ni mareye niwe muntu twabanje kubana kugerana n'uwo muraho Rahone. Meze neza. Tumeze neza. Urakomeye. Ndakomeye. Witwa nde? Nitwa Mukahirwa Jove. Jove. Aha ni mu rugo. Aha ni mu rugo. Uvuka he? Mu karere ka Rurinda. Rurinda. Karusi mwahuye gute? Okay. Twahuriye muri groupe abacuzi turasengana. Turasenga mbera umubyeyi nanjye mubera umwana. Igihe kigeze biba ngombwa yuko umwana agomba kuba kwase nyine duhita tubana mu rugo ukifata umwanzuro kuvuga ngo ugiye kubana na Karosi wabaga he mbere nabaga katabaro n'umubyeyi twabanaga nawe yabaga mu bacuze kumubwira ko ugiye kwa Karosi wamubwiye ngo iki njye n'ubuhamya burebure kuko njya kuza kwa Karosi nabanjije kubirota ariko mbirose nyine sinabyumva kubera ko nayo ntaraba umucuzi uwo mama yari umucuzi ariko njye ntari umucuzi njye ntabwo nigeze mbyumva kuko naranamutinyaga cyane dadi naramutinyaga kuko iyo nazanaga n'uwo mubyeyi nabonaga nyine afite imbaraga z'Imana nyinshi cyane nkamutinya cyane nkumva nyine bitashoboka noneho igihe kigeze cyo kuba na bangombwa ko njya nzana n'uwo mubyeyi mu bacuzi igihe kigeze mpita mba umucuzi arambwira ngo waje tukajya twijyanira mu bacuzi tukajya tujyana nkakunda indirimbo z'abacuzi iyo bari mu kuziririmba numvaga binejeje cyane uri bukomeze umuvuga ngo abacuzi bishatse kuvuga iki reka mbibaze Karosi wenda wari umwana reka mbaze Karo abacuzi bivuze iki Oh group abacuzi bivuga abantu basenga ntabwo ari abacuzi bacura ibyuma yari group nicyo bisobanuye ni abantu basenga nkuko twavuga ari umu ministry wenda yego yari group noneho rero kubera ko narayikundaga ariko bitewe na gahunda nagiraga nyinshi nari mfite korale nabagamo nari mfite magurupe nabagamo nakundaga gusenga cyane ku buryo nta mwanya nabonaga uhagije nabonaga nta mwanya ndi bubone wo kuba naza mu bacuzi noneho nkajya nanga kuyinjiramo bikangora cyane byarangoye cyane kuyinjiramo aho kubera ko Imana yayinshakagamo byaje kuba ngombwa kunyizamo kigiye twari twasenze biba ngombwa kunyizamo nyine duhita impita nyizamo mbo mucuzi umucuzi nawe urumucuzi ubunange ndi umucuzi ufite ababyeyi bombi ufite umwe ufite inde mama ufite mama abahe aba irurindo
kuba ufite umubyeyi ubu uyu munsi ukabuba hano ubumva umeze ute kandi ufite mama wawe ariko ukabona hano kubera iki okay kuba mfite mama nkaba mba hano tutari kumwe okay mbitekerezaho nkumva wende bingoye kubera ko nagafashije umubyeyi nkumva birangoye ariko bitewe n'umumaro aba babitse Uriya turi kuganira n'abasuye ariko buri yuvugishije ukuri bibarisawa kuvuga ati mu rugo turi abakene ntago ari igisebo nta mukene utabaho sibyo se okay mu rugo turi abakene ariko nta nubwo turi bamwe banyuma kubera ko abantu bo mu cyaro ubundi birira bimwe bihingwa basarura mu mirima yabo ariko bitewe nuko aba babyeyi bangiriye umumaro bambereye abo umumaro ku buzima bwanjye naba amateka arije njye nicara nkibaza ahantu aho twabaniye aho navuye naho none hangeze nkasanga ni harehare cyane bityo bigatuma nkatekereza ku muryango ku mubyeyi wanjye ariko nubwo nkutekerezaho mpita nyine mbyirenza nkamera nkaho bidahari nkahagaciro cyane cyane abaturi kumwe kuko abaturi kumwe bamenye ubuzima bwa buri munsi buri saha buri sogonda mbese bamfitiye umumaro mwinshi cyane hari amucyara baramufasha baragerageza uwo numwe muri bakuru babana karosi abana nabo Karo uyu niwe wa mbere wafashe. Uyu ngo niwe wababanjirije. Niwe wababanjirije. Ubwo niwe waruhamagaye uwakurikiye. Okay, no kuvuga ngo wabanzirizwa n'uyu. Karo waho bitaga Jeanette njye ntanga mu buhamya. Usa na wadutinyishije tugitangira kubana tugikora ubukwe 2015. Ariko niwe njye ntanga mu buhamya waturoze njye na madamu. Arabaroga. Ko icyo gihe twandabyibuka ko aribwo twa tukibana n'uyu. Ubwo rero yajyaga tugaburira ibiryo by'uburozi uyu rero akambwira ngo ararwaye ararembye ndago mbega byari bikomeye ariko biza kuba ngombwa ko we dutandukana ndamuganira bitewe n'uburozi kwa turoze ntidupfe rwose bibaye byiza igendere rero wowe twarabanye niwe wadutinyishije bwa mbere yaragiye uyu rero yaje ari nk'uwa kabiri undi wakurikiyeho rero muri bo ndumva ari rasheri rasheri ni uwuhe nahaguruke we wamukuye he rasheri rasheri nawe bo nawe yazaga muri groupe gusenga biza kuba ngombwa rero ko imana iza kwemera kaza mu rugo nawe rero imana irabimubwira yagiye basanga nawe aza kuba mu rugo turabana nawe ntabwo ubuzima bwe bworoshye urumva mubyeyi we nawe ntaga bino abahandi aba iriya zantunze za gitarama ubwo rero nawe yari mu buzima butoroshye gusa kuko Imana yajyaga itubwira ko nitubana twahigaga imihigo ko tuzabana n'abana benshi abo Imana izaduha tuzajya tubana njyewe bitewe no kuba mu miruho no mu mirimo no mu buzima bubi numva rero njye ngira impuhwe cyane ntago nagusanga ufite ibibazo ngo numve nahagusiga nubu uko habaye hato ariko numva nazana n'abandi ubwo rero nawe ni muri ubwo buryo ya Imana muzanye irabimwemerera araza mu rabana azari wa kabiri kururiya ni ukuvuga ngo aba bose baba hano ni ibibazo by'imiryango kutishobora ukavuga ati wenda kugira ngo umukobwa umwara gutya ajye mu buraya cyangwa se ajye gukora akandi kazi reka mbazane mu rugo yego ni ukuvuga ngo bari hano nk'abakristo bose ndabahamiriza pe n'abakristo bari mu byaha benshi bagiye bakizwa bakirijwe bamwe bakirijwe aho nayoboraga abandi mbega tugenda tubana muri groupe Imana irabyemera we mumaranye imyaka ingahe uriya nawe ni imyaka nkeka ari ine aracyari na muto ni hafi nawe itanu aracyari na muto ni muto cyane yatwatangiye kubana umunya afite imyaka 10 ingahe reka tubimuhe mikoro yimuhe twiganirire yimuhe twiganirire muraho rashe muraho neza umeze fresh ntaribi ari apo dukubite bona gakorase
yadutuye imitwaro yaduheta misaga none tugenda twemye yadutuye imitwaro yaduheta misaga none tugenda twemye yadutuye imitwaro yaduheta misaga none tugenda twemye hapo karo ehe wahuye na Karosi ryari ni 2016 mhm mwahuriye he wende aho mwahuriye mwahuriye mu rusengero mu ruguvuka he ah mvuka mu Bugesera mhm eh no umubyeyi wanjye aba yego eh ariko mfite babiri ariko nago abana undi aba mu majepfo baratandukanye eh ntago babana urivukana mu muryango wa papa wawe na mama wawe eh kuri papa na mama ninjye ngenyine ni wowe guri kinege oy hari nabandi tuvukana ariko mu buryo bugiye butandukanye nibirebere wageze Kigali gute Kigali nahageze nka 2015 yego narinje mu kazi bigenda byanganye n'insubira mu rugo akazi ko mu rugo eh nako naragakoze ariko icyo gihe siko narinje gukora rero bigenda byanga nza kugaruka narinje mu kazi ariko kuko mu rugo biranga nabwo hari mu vandimwe wa mama warutuye hano haruguru karama nagiye kumusura nyine mahurira n'umuhungu wakunda gusenga muri groupe arambwira ati hari groupe nyakunda gusengeramo tuzaze nkujyane cyane ko ntago nari nkijijwe nari bando nyine twitabisi yambarira amapantaro n'imisatsi rero arambwira ati zaze nkwerekana tujye gusenga tuza kuzana tuzana muri groupe abacuzi icyo gihe bari bagikorera hano haruguru y'umuhanda noneho ndaza gusenga antirira mama w'igitenge n'igitambaro kuko ntago wajyaga winjiramo n'umutwe gusa noneho ndagenda nyine nsanga ni byiza kuko nakundaga n'abarokore nubwo ntari we ariko narabakundaga yego nsanga ni byiza barabyina njye narabikundaga pe sibyo ko ntabyo narinzi wumvaga bitagufasha ntago narinzi kubyina nyine rero twavuye numva mpakunze numva baratangaje ngo bafite amasengesho y'iminsi irindwi ngo umuntu ushaka gusenga azaze bayasenga nasigaye yandikishije naje bwa kabiri nzanye n'undi mukobwa w'inshuti yanjye turiyandikisha nza kugaruka rero nje kuyasenga Imana inyinjiza muri groupe ariko nyine bikaba biragoye kuko aho narindi ntago hari mu rugo kandi mu rugo hari kure noneho nkajya nza mvuyeyo nkabona nabwo biri kwanga bigera aho ngaho ngaho barimuka baratandukana nabo ibibazo by'imiryango nuko bigenda kibera mu rugo ariko kuva mu rugo nza gusenga bikamvuna rimwe na rimwe bakanshakira tike ako nyine bigoye dadi wacu rero nambwiye ati ngwino tubane ubane n'abandi bantu icyo gihe nari nkiri muto mfite imyaka na 17 hari rero mbanza kubitekerezaho ndavuga se bari abantu basenga kuri yahuriya nzahashorara numva ko nari ntarafatika mu gakiza yego gusa nyine nyuma nza kuza turabana naje mu kwa mbere 2017 yes n'ubuhamya bari burebure byanze bikunze nuko nabakobwa baraba bavuga ati tutavuga ibyacu bakaducishamo ijisho ariko we nka Karosi uraza ndaza kubikubaza kuko hari umuntu wahita yibaza ati ese buriya Karosi ntagatandukanya abana n'ababyeyi wenda agahita abyibaza gutyo wenda bo bari gutinya kubivuga nabibonye nk'ijisho ry'umunyamakuru uyu munsi ubana na Karosi ubuzima buhagaze gute ukurikije ubuzima wari urimo nubwo urimo uyu munsi ubuzima ni bwiza kurenza mbere kubera ko mbere hari ibyo nahuraga nabyo wenda ubu ngubu ntagihura nabyo cyane ko mbere nasaga n'umuntu wigenga ibyo nakoraga byose numvaga nta muntu ugomba kungenga ariko nyine
tukimara kubana byarahindutse. Eh ni umubyeyi nyine kandi umubyeyi agomba kugira igitsure. Eh hari ibyo tugenderaho, hari n'ibyo tugomba kureka. Kandi no mugakiza ndahamya ko ntakimeze nk'uko mbere nari meze. Ubu ngubu haraho ngeze. Birikoze. Eh nubwo akaba umuntu katabora. Ntabwo akabura ko turi mwese. Ariko nyine Imana igenda idufasha. Igufasha. Wenda ari umuntu ushobora kuvuga ngo umuntu afashe undi kubera ko wenda ari umukene cyangwa se ari mu bundi buzima, sibyo? Wowe Karosi ni nk'igiki uvuga ngo agufasha aho n'ubuzima bw'agakiza cyangwa n'ubuzima bw'imibereho? Byombi. Ari ubuzima bw'imibereho aramfasha. Ari mu bw'agakiza nabwo aramfasha. Reka twinjire mu buzima bw'imibereho. Ubuzima bwawe bw'imibereho bwari bumeze bute? Byari bigoye. Byari bigoye kuko nkuko nabikubwiye ababyeyi banjye ntabwo babana. Mama atandukanye na papa ataranabyara na yambyaye batabana. Urumva nyine nk'ababyeyi biriya mu cyaro ubuzima bwabo nabwo buba bugoye. Urumva nyine nakuze mu buzima bugoye ari njye wimenya. Urumva ko nyine mu gukura k'umukobwa byanze bikunze. Nk'umuntu wimenyera amavuta, nk'umuntu wimenyera umwambaro, byanze bikunze hari bigaro ushobora kujyamo bigatuma ukura nabi. Ariko nyine Imana yagiye bindinda bimwe na bimwe. Sibyo ko iyo tutaza guhura hari wenda bindi bibimba narakoze. Urumva ko hari byinshi yandinze. Yes. Karo. Bizansaba kugaruka turakora part 1 na part 2. Wenda hari abantu bazifuza ngo ngaruke kubareba. Madamu naravuga. Madamu naravuga burari ikintu ndibuze kumubaza. Kandi ndabizi nawe ari kumva ikibazo ndibuze kumubaza. Karo, wenda reka gusubize mikoro kandi atarama mikoro. Karosi ni umubyeyi mwamumenye mbere y'uko wenda ngiye mbamenya cyangwa se nawe mumenya. Mwemere tu muzava hano bamuhaye inka. Niko bimeze. Yes, reka Karo, hari umuntu ushobora guhita yibaza kubana n'aba bana b'abakobwa. Uri kumva uriya yaragerageje kubivuga. Ubuzima. Ubuzima. Yego. Kubafata bose ukavuga ati aba bantu ngomba kubarera. Ufite ubushobozi bwo kurera aba bantu? Njyewe nta bushobozi mfite. Bo hari umuco jye nakuriyemo kuko jye nabaye imfubyi nkiri muto. Sa n'umuntu wireze mfite imyaka 5. Rero guhera icyo gihe kubera ubuzima bubi nabayemo cyangwa se ubuzima bugoye byahise bintera kugira impuhwe. Mbabazi cyane. Ntabwo rero twebwe nubwo tukutungana gutya ariko si gutya. Hari n'abandi badahari b'abasore. Hari umugabo umwe wene n'umugabo yize kaminuza aba hano. N'ubu twamukore yakoze ibirori ejo bundi yarangije yerika. Nawe twarabanye kutangira mu wa mbere kugera arangije ashoje. Ntawe uhari we ari mu kazi ubu ngubu yagiye. Hari n'undi nanone nawe atahana. Hari n'undi nanone nuko agiye mu bukwe icyangugu nawe aba hano. Nawe ni umusore. Bo ntabwo rero dufite ubushobozi buhagije koko bwo kurera abantu cyangwa kubana n'abantu bangana gutya muri uyu mujyi wa Kigali. Kuko mu mujyi wa Kigali n'abantu babiri biba ikibazo. Ariko twe dufite ubushobozi bw'uko Imana yatuvuzeho. Dufite umuterankunga. Ibyo dutera inkunga njya nkunda kumuvuga. Abantu bahita bibaza ngo ninde, ni umuntu w'umuzungu. Dufite umuzungu rero dutera inkunga. Yaratwiyemeje kugera ku gupfa. Aravuga ngo nzajya mbatera inkunga. Yahereye kera ageze uyu munsi. Bivuga ngo rero abangaba barya kubera uwo muterankunga. Bariho kubera umuterankunga, bambara kubera umuterankunga. Mba muri iyi nzu wabonye itishyurwa make kubera uwo muterankunga. Bivuga ngo rero uyu munsi ntabwo ari twe twenyine twishoboje, ahubwo Kristo Yesu niwe muterankunga dufite. Emmanuel, Imana iri kumwe natwe. Niwe nashatse kuvuga. Niwe rero niwe nashatse kuvuga adutera inkunga mu byo dukenye byose. Muri iguma mu rugo. Niwe muzungu. Niwe muzungu. Numvaga kuri kumbwira ko ufite umuterankunga. Oya, dufite umuterankunga. Niwe Emmanuel.
ura witangiye abantu kumusara bigorogota niwe rero wabashije kudufasha uyu mwanya tukaba turi kumwe muri guma mu rugo biratugora mu buzima bwo kurya ko nitwe ntabwo twahakukira ntabwo bishoboka yewe ntabwo byadukundira nta nubwo wagura litiro y'amavuta ntiwafate ntabwo byadukundira bivuga ngo rero Yesu atari we wari mu ruhande rwacu twasonza tugapfa twabe inzererezi n'abana mpora nsenga mbwira Imana ngo izambabarire aba bose mbashyingire iyaba ari byakundaga urabona ko kare bakuzanye ikiganiro n'umuhungu wanjye cyangwa se mukuru wanjye kurya mwakuranye ikiganiro asa naho ni mukuru wanjye andusha imyaka igera muri 15 andusha imyaka igera muri 15 kuko urumva je nakuse wari umusore kuko yaba umukire muri no mujyi wa Kigali yajyaga ziriya yari nyine ari boss nje ndakana gatoya cyane yatunze inzu muri no mujyi wa Kigali bivuga ngo rero je nashatse urumva amaze gushaka nawe yahise aza mu rugo iwanje murera mu bandi ariko byari ikibazo byuko bamuroze kandi kinde aza kugirwaho ingaruka na bino no byabaye genocide baramutemaguye kandi yatemwe na marume niwe wamutemaguye ubuvindimwe na ba mama cyangwa se nabye kuko niwo kwa dusangiye niwo kwa mama wacu yego rero bisa naho bimuteye stress bikomeye ku buryo yigeze no kumubona sinza yamubonye arirukanga nuba mubonye ahamuka kubera ibyamubayeho rero bifatikanya nayo marozi yose ahita rushaho mbega ntigeze ashaka ariko turashimira Yesu uwamuroze yarabanje arapfa twaramusengeye ushimira Yesu se ko yapfuye cyangwa ushimira Yesu ko yapfuye hari ijambo riri muri Bibiliya rivuga ngo ntuzatuma umurozi n'umupfumukazi n'umushitsikazi abaho bivuga ngo rero buriya byanze bikunze umurozi udazakizwa utazakira Yesu agomba gupfa ikibi ni ukumwica ariko yanze kwakira agakiza iyo aba bose bari bapfuye bagashira cyangwa se bagakizwa bakarangira abantu bagira amahoro nk'ubu hari ingo nyinshi ziri gutandukana kubera amarozi hari abasore benshi bari gutandukana n'abo bakunda nk'ubwo baza abakobwa ndumva afite abakobwa bagera nko muri 20-40 yagiye akunda bikanga bigapfa kubera amarozi uyu munsi aho abereye hano ni ukuri ntunabibone gutyo ugeze kuba ko ngo hari aba bana bashobora kuba abantu gutekereza ko twabafatiriye ahubwo Imana yabazanye ari nk'ubuhungiro twibera mu buhungiro bw'umwuka ababyeyi babo turi inshuti cyangwa se bananabizi ko ndumva bataragera hano ari bake nutaragera hano bamwe twagiye tubasanga mu ngo hari abo twagiye tujya gusura mu rugo barabizi rero ko baba hano ndetse baranabishima cyane rero muri ubwo buzima tubajije buratugoye cyane ntabwo kubabona inzu wishyura amafaranga wishyura ngo ubone nayo kubagaburira ni ikibazo gikomeye cyane reka nibareze madamu ariko aranivuga bimeze bite tumeze neza iyi ni inshuro ya kabiri duhuye umeze neza cyane ndagira ngo wibwire abantu badukurikiye murakoze amazina natwe Imana Claudine ndi umubyeyi w'abana batatu n'abo bose mubona nyine ndera hano mu rugo yego genda ahita nibaza akanicare nkubaze neza kino kibazo reba abakobwa baba muri uru rugo bose ukuntu bangana bose ni bakuru ubasha kubijera gute uraza seme cyambere umuntu aratuza iyo utuje ufite amahoro yawe bibasha kugenda neza ikindi abantu iyo bafite batishwe n'inzara cyangwa ngo batere stress ndumva nta mibanire mibi mwaba mufite nta kibazo kandi nabo ntabwo bajya bandushya n'abakirisitu yego hari umuntu wahita abaza ati Karosi ni umugabo uri umumama aba ni abakobwa kavuga ati imyitwarire yabo bose ubasha kuyijera bikagukundira rega nabo ni bakuru ntago ari abana buri wese agomba kumenya ko agomba kwirinda no kwihagarara ko muri iki gihe ugiye kwinyanyagiza uraseba yego ugomba nyine kwiha agaciro nk'umwari w'umukobwa icyo rero nicyo twebwe muri urugo turi abakirisitu
ikindi kandi turi n'abakobwa bakuze bazwiha agaciro ntawe mbwira ngo wambaye nabi kuko barabizi ko tugomba kwambara neza nk'abana b'abakirisitu kwambara neza yego ngaho reba hari yahoze mbwira ko hari umwana wanjye urebera amaguru ndi kubona ibirenge urumva wenda umubyeyi ashobora kukubitana n'umwana we atari kuba wambaye gute wagiye wambara neza nk'umwana w'umwari w'umukobwa ngaho reba hariya uraho rwo nabibwiriza ati reka reka ticara neza wumva Karosi winjira mu rugo rwawe bwa mbere ugasanga mwarimu umukobwa ungana kuriya watekereje iki wabanje kwibaza gute mu mutima byari bimeze bite okay ntago yaje ari uhari yaje twaramaze gukora ubukwe keretse uwadutinyishije nawe tuziranye yaje twarakoze ubukwe wadutinyishije hashize iminsi nuri yaraza yaje twarabanye ntago yaje imbere yaje twarabanye tukirabaje ne mari nibwo yaje kuba mu rugo rwacu arambira ngo hari umwana w'umukobwa tugiye kwakira ufite ubuzima butamumereye neza rega nubwo yabihesheme aha ntago ari kuri yasaga ntanubwo ari kuri yarameze turashimira Yesu ahubwo aho yadukuye yego niyo mpamvu navuze ngo aba bana bite n'ukuntu bari kubivuga hari umuntu ushobora guhita yumva ngo aba bana mwarabafatiriye cyangwa se ni hari abantu mu mbabare nkoresha rino jambo ari umushobora kuvuga ngo ni ubujiji bw'abarokore akavuga ati mvuye mu rugo ngiye hariya ariko byanze bikunze ntabwo wafata umwana abayeho ari mu buzima bwiza ngavi waba ari mu buzima bwiza ngaze kuba hano abana n'abantu benshi arya ibirayi n'abandi bariye avuga ati wacu turarya mayoneze cyangwa se turarya ibiki ntabwo bishoboka ndabizi ntabwo babivuga ni n'abakobwa bavuga ati ubasabane bari budukurikire bari buturebe ikintu bari bungane baducishamo ijisho uwa gatatu ninde waje hano Karo uwa gatatu yamuvuga uwa gatatu waje ubundi twebwe twagiye tugira abantu benshi ni ukuvuga ngo hari uwazaga yabona wenda bitari kumugendakira neza ko yakuyashyiraho igitsure cyo kurera yabona atakeneye igitsure ati havamo akavamo nyine ariko uwa gatatu waje kazungu murawe umeze neza Yesu ashimwe hari agakora zikavuga ngo nza kubyinira mu kinimba mu gisirimba n'igishakamba kuko yangiri urayizi ushobora kuba wavuna umugara fresh bakwitande Romanuzi uzi gusirimba bakwitande nitwa Mundanikure Bernardine witwa Mundanikure ngaho Mundanikure Bernardine sha Mundanikure koko Mundanikure aha wageze hano ryari 2018 mu rugo ni he Butare ihuye ne nawe ukunda akavoka cyane Aha mu rugo byari bimeze bite urumva mu rugo ni Butare uyu munsi uri kuba Kigali kubera iki kubera cyo uri Kigali wahaje gute nje kumufasha ariko ntago ariko bari bambwiye ko nje ku ishuri nje kwiga imyuga kuko nari maze kuva mu ishuri barambwira ngo nje kwiga imyuga mpageze nsanga si ukwiga nyine nzajya mbafasha imirimo yo mu rugo bigenda ute rero wahavuye ujya he byagenze gute kugira ngo uve kwa mukuru wawe noneho umuntu umuvukana mu maraso ntiyagera nahabaye iminsi mikeya mpita njya mu kazi ko mu rugo nabanje mvuye mu kazi ko mu rugo ngaruka muko muri resitora ngarutse muko muri resitora nako nyine biranga nkajya sinajyaga nkunda kujya nyine kenshi nabaga ndi mu kazi ku manywa ariko ninjoro sinbe mu rugo ukaba he kenshi nabaga ni nagiye kwirera byita show byita show
Hoya ndagira ngo uvugishe ukuri ari ibintu ushaka kuvuga ariko ntubivuge. Ndagira ngo tuganire kugira ngo abantu basobanukirwe abantu karosabana nabo. Nago abamura abana byanze bikunze muraganira. Kurya show hari umuntu wabyumva ugiye mu kazi ninjoro gato taha ugeta wongera kwirira show kandi ukora akazi utaba mu rugo. Wakoraga iki ninjoro? Ninjoro nakundaga kujya kwibyinira mu kabyiniro. Mu kabyiniro ugatahana n'abagabo rimwe na rimwe? Aya. Eh. Nabaga ngiye kwibyinira gusa nyine nakundaga kubyina cyane. Ngiye kwirira ubuzima gusa. Ariko ibintu by'abagabo ntago nabijyagamo cyane. Twarabyinanaga wenda ngezeyo ariko gutahana wapi. Wapi. Ubu se nta muntu wahita wumva ati ni we wananiye mukuru wawe ra? Oya wenda. Ntarakizwa. Navuga ko wenda namunaniye kubera yuko namucitse nkigendera. Yego. Kubera ko urumva sinari kuvuga mva mu kazi ngo njye muri cyo tubyiniro hanyuma nyemerere. Nabonye bitavamo nyine ndigendera. Wabonye bitava muri igendera. N'ukuntu uri igikobwa cyiza. Aravuga ati ngiye ndamujabutse. Naje kugaruka. Waje gusubira kwa mukuru wawe. Yarambwirije kubera kishijwe. Yarambwirije ngarura mu rugo. Wisanze hano kwa Karosi gute? Kuno nisanze kwa Karosi nyine narasengaga nkiva aho ngaho naje kwa mukuru wanjye ndakizwe. Nkijijwe nyine we afite umugabo udakijijwe. Yego. Nagakunda abarokore nicyo twapfuye. Nicyo mwapfuye. Ubu uyu munsi kuba uri hano kwa Karosi cyangwa se mu rugo barabizi? Barabizi, nabo twanajyanye no mu rugo iwacu. Ufite papa na mama? Aya, mfite mama. Ufite mama wenyine. Byanze bikunze birumvikana. Yes, ubu uyu munsi noneho kuba uri hano kwa Karosi, ubuzima bumeze bute? Urumva noneho umeze ute muri wowe? Tumva meze neza. Ese nta stress binteye. Mba numva nimereye neza, mfite umutuzo. Cyane ko iyo umuntu akijijwe akunda kwigirira umutuzo cyane, nta bintu byinshi cyane agendera. Nta bintu byiraha nk'ibya mbere. Ubu ni ukuvuga ngo ka kantu kavuyeho. Cyane. Kavuyeho. Wowe waravugaga ati njyewe nubwo mvuye mu kazi kawe ariko ndahita njya kwirira sho. Cyane. Ibyo nahitaga ntekereza. Ntaho wahitaga utekereza. Karo, tugana ku musozo, harimo n'abasore. Wenda ntabwo bose twohereza uwo mikoro. Bose ntabwo byakunda uhereza uwo mikoro nawe atubwire. Muraho? Muraho neza. Umeze neza? Umeze neza. Witwa Nyinya? Bakwita Nyinya? Witwa Witanze Claudine. Yego. Claudine mu rugo ni he? Mu rugo ni Butare. Karo? Kandi nawe wanyu nibutari save. None haba bo hafi ya bose nabi butari. Harimo uwikarongi. Bicyangugu. Uwito cyagenze gute? Njyewe ntago maze inanga y'i Kigali igihe kirekire. Gusa najyaga amazi nyine nkongera nkwitahira. Ariko naje mu buryo bwo kwibanana n'umuryango nyine. Ahangaha ni umuryango wanjye. Byinshi nyine nawe umuryango wanjye. Karose nyine ni mubyara wanjye. Yego. We birumvikana, Karose we ni mubyara wawe. Reka twihere Kazungu wundi. Kazungu wa kabiri nawe tuvuga. Akashobora kuhatinya Kazungu. Nta kibazo. Wenda munsobanurire. Ni ukuvuga ngo impamvu mvuze ngo ndashaka kugira icyo muvugaho, we asa n'utandukanye cyane n'uko babaje. Yego. Bo uriya ni we Belize abantu bagiye bareba kuri mashasho media cyangwa se kuri YouTube. Twigeze no kujya kuri Flash TV tujya kuvuga ni umukobwa wabaga Ikuzimu. Yajyaga Ikuzimu. Oya. Yego. Bo abari hano bose bafite ubuhamya butandukanye. Yahaguruka twabivuga ahagurutse. Impamvu mbivuze yajyaga Ikuzimu se wese ni ukuvuga ngo
uyubona yajyanywe ikuzimu afite inda ya nyina kimutwite, bamutanze ikuzimu nyina kimutwite yavutse ayahita yajyanwa ikuzimu, ariko basa naho bamukuyemo. Ni nkuko wakwambura telefone ukayambura housing none umutima ukawubika. Bivuga ngo rero yariho ari ishusho arikoreshwa n'abadayimoni. Ni ibintu byabaga vizavi, hari n'abamuzi hano ku ntaraga yahindukaga uriya mubiri we mwiza uruzi w'inzobe wajyaga uzaho Marie Jose gutya ku mugaragaro afite ubuhamya bwinshi cyane. Ariko mu buryo nge mbanje kubivugaho ku wa mbere nzagaruka ni ukuvuga ngo we ubwe yafashwe nanjye cyangwa se Imana yara we yatumwe n'ikuzimu kugira ngo aze kunyica mu cyafi twabivuzeho heshi mu aho twagiye atanga ubuhamya. Biba ngombwa rero cyane ko Imana azaje kunyica, ariko ageze mu rusengero aho nayoboraga ari mu cyafi, abantu benshi barahazi ko nabaga ndibaza muri iki gihugu abatanze ari bake. Nibwo rero Imana yamufashe imufata rero ari wanjye. Ndabyibuka yuko Imana yambwiye ngo aje kukwica, aza mu bantu bari baje kwihana agiye kunyica. Kukwicute? Kunyicisha nyine yarafite imbaraga z'abadayimoni cyangwa se z'inzoka. We yari inzoka, arafite inzoka zirindwi. Rero jye uburyo uyu yarafite inzoka zirindwi? Oya sha. Ni ukuri. Bivuga ngo rero uko yaje iyo tubona abantu gutya mu maso akantu nashaka kuvuga okay, twabivuze turi abakristo twebwe kandi turi abamateka, no kugira ngo ibi byose bibe ni Imana. Bose nuko benshi batagiye bavuga aho bavuye, ariko twakuwe ahantu kure n'Imana. Rero bivuga ngo uyu munsi Belize uyubona tubana ari umukobwa wanjye, ndetse mukunda kubi, tumukunda kubi na madamu. Twarushaka kubyumva akagira ngo njye mukunda nk'umugabo n'umuntu. Ahubwo ni umwana wacu iteka mura nifuza ko Imana yazamfasha. N'ubu ngubu wenda ari akana Imana igituvuga ngo tuzajya hanze y'igihugu, ariko mura nifuza ko aba bose ubona wenda nazagenda mbakingiye. Uriya rero Belize ikirushijeho, umwe waje kunyica mu cyafi yazanywe na shitani yamutumye kunyica agafatwa. Ndibuka ko yasohotse ndabana itu uzakizwe cyangwa upfe. Niba adakijwe kakandi wamaje ngo umurozi ese ni ngombwa ngo apfe? Yadakijwe arapfa. Naramuvumye ndavuga ngo niba udakijijwe genda ukizwe cyangwa upfe, kuko nabonaga yarananiwe kunyica yarajya hitakizwa. Rero uyu ngubu Belize Imana amuzanye imuzana ari uwo nguwo. Uretse gato cyari ikiganiro bigiye guhinduka ibindi bindi. None ndibaza yego ngo arafite inzoka zirindwi. Zirindwi yabaga ikuzima amazeyo imyaka 18, bamaze imyaka araza kuyibaga. Wowe ndaguhaze buretse mereza mikoro reka niganirire nawe Beri. Uraho muraho neza? Urumva ari sawa? Ni sawa. Urabizi kuri icyo kise? Uri mwiza, uri umukobwa mwiza, umukanwa w'umukara, ameze neza. Ibyo byose mbishimira Imana. Akoze ibintu karoza mbwiye nibyo? Nibyo pe, ntago yakubeshya. Nibyo ubikuzimu urahazi cyane? Sha ikuzimu nyine ukuntu hameze haba ari mu kabwibwi, ni mu mwijima nyine hahora ari mu kabwibwi. Wagiyeyo cyane? Uhabona n'amaso yawe? Ndanahaba ahubwo. Nsobanurira izo nzoka zirindwi, nsobanurira eshatu, enye nzagaruka bari wowe wenyine tugirane ikiganiro. Murakoze cyane. Nk'uko yatangiye abibabwira, nari mfite misiyo yo kuba namwica kuko ari umukozi w'Imana ukomeye cyane. Bari bambwiye ngo agomba kumurwanya kandi nkamunesha. Muri make Belize avuka he, iwabo ni he? Murakoze cyane. Ubundi mvuka hano i Kigali. Navukiye Kimironko, ni naho nakuriye n'ababyeyi banjye. Papa wanjye ari umusirikare, nk'uko mu bundi buhamya nagiye mbitanga, ari umusirikare hano muri kino gihugu. Mama wanjye ari umucuruzi ukomeye cyane. Belize rero ndi umwana watwiswe. Mu gutwikwa kwanjye bantwita naranzwe, kuko iyo ntaza kwangwa ntago bari kuntanga. Naratwise bakimara kumenya ko mama akimara kumenya ko anwise, yatangiye kunkuramo.
atangiye kunkuramo kunda iki akimara kubimenya ya mezi inda yanga kuvamo indirinda atanga abaganga biranga arinda ajya inda ajya kubyara inda yaranze kuvamo ubwo rero nkimara kuvuka nahise ntango kuko navutse ndi umwana udasanzwe nkuko navutse ndi umwana udasanzwe mu bigaragara cyane ko n'umuntu wambonaga kuva ndi umwana muto cyane nari nangaje kandi neye n'ubwo kuva kera ndi umwana muto cyane kuko iwacu ari umukozi wazakwakora byabaga ari biteye ubwoba kuko bagutegeka kujya buri saa sita nkuko abandi bana baryama nge najyanwaga mu irimbi n'ubuhamya bukomeye cyane sinzi kugira ngo wenda mbuvuge mburangize byafata ni igihe kinini cyane no kurezima bari birebire cyane sinabivuga ngo mbirangize gusa nyine ndi umwana wakuriye mu buzima bukomeye cyane nza gutangwa nisanga nanjye muri urwo rwego Belize rero mbona uko nguko nari babiri wambonaga hano ku isi nkaba ndi n'ikuzimu aho hantu humbi twabaga nabaga ndi kumwe nawe narigaga mu mashuri nkiga no ku ishuri ariko ugasanga ndi umwana uteye ubwoba nyine no ku ishuri ibigo nagiye nigaho aho nagiye nyine njya naribaga ntandukanye n'abandi bana ubwo wari uzi ubwenge mu ishuri nari nzi ubwenge ariko gato cyane aho ngaho hari ahantu data wacu uvindi mwe na papa wanjye banjyana mu ishuri nabuze ubwenge hari impamvu yatumye mbura ubwenge aho ngaho njya kwiga uwo mama waho nyine umugore we yari umuntu usenga bakankiraho igitute cyo kuba nakiga ariko kwiga birananira ntago nari nta bwenge aho ngaho nari mfite bwo mu ishuri ntago nabaga mfite ndabyibuka hari ariko urebye utuntu nakoraga twabaga dutandukanye ndetse hari igihe bambwiraga ati ufata ikintu gishyushye nkafata isafuriya gutyo uko nguko nkayifata mu biganza gutyo umukozi akayima nkayifata mu biganza byanjye gutyo ishyushye kamwe se ntabwo ujyushya wapi ntabwo nabaga ndi gushya njye ubwanjye nari umuriro ukomeye cyane ndabyuka iwacu hari igihe bajyaga bacomeka ipasi nkicomeka gutyo uko nguko abantu bakangirira impuhwe bakarira abantu bagahurura bakarira ariko njye sinarire nk'uko uyu munsi se iyo wicometse urashya uyu kuko ubwo n'ikintu nyine gishyushye ndashya ndashya cyane rero ubwo ngubwo ubuhamya bwanjye ni burebure cyane ni burebure kugira ngo abakunzi ba BigTown TV online reka mbatera amatsiko iki kiganiro umuntu wari wese uzakireba cyaba gifite amasaha abiri kiganiro tuzakorana cyaba gifite amasaha atanu tuzagikora nta kibazo tuzagikora ngiye nsobanurira inzoka imwe nari nagusabye eshatu imwe wowe wari uri mu nzoka wari uri bitewe n'ukuntu nari ndi mu bwoko bwinshi bw'inzoka bwinshi ariko wenda reka mvuge muri bumwe urabona icyatsi cy'inzoka washoboraga kubona ahangaha gutya kuri kano kaboko kanjye hano hahindutse icyatsi ukajya uvuga se ni imitsi uyu mwana afite imitsi y'icyatsi ni ibiki ariko ugasanga ni icyatsi nyine hano gutya imitsi yanjye gutya ukabona ni icyatsi gutya irimo irigira noneho iyo byabaga bitangiye kumera gutya uko nguko byakundaga kumbaho mu gihe gikonje buriya natinyaga n'ahantu hakonje naratinyaga cyane nkahita nambara ibintu nyine bikonje bitewe wenda na misi wenda noherezwa uwo munsi wenda nk'icyatsi umukara urumva nyine urabona iriya nzoka yanuza ariko usibye ko satani yagiye ndaga mpindurira wasangaga urabona inzoka ifite imitwe irindwi hari igihe nawe nabaga nyine nyifite ya nzoka ikaba nini ariko ugasanga ifite imitwe irindwi ariko indimo njyewe ugiye kunkoresha hano ku isi indimo noneho kugira ngo mbashe kubona za mbaraga cyangwa n'izindi mbaraga ndibuze guhabwa ariko zishamikiye kuri ya nzoka kugira ngo ije kuntiza umurindi wo kugira ngo mbashe kuba nimba ari umuntu wo guhemukira mbashe kuba namuhemukira mu buryo bunyoroheye cyane kukaze ntago nkaze ni ubuhamya burebure cyane ni amateka hari nk'agatendo waba warigeze nko gukora ukiri muri ibyo bintu by'ubuyoka ntago byabura se ubwo nk'agatendo uzi wibuka uyu munsi wowe ukibuka ukavuga ati ariko aka gatendo ni njye wagateje ntago byabura ako gatendo ntago kabura
nk'urugero mane so koko ndayivuga hari ibyo nyine navuga ufite ubwoba oya hari ibyo oya kuri kamera ntabwo nabivuga cyakoze wenda uciye inyuma mbaza nabikubwira kuri mu kamera ntabwo nabikubwira ntabwo wabivuga kubera iki njye mbwiramo nka kamwe ntuvuge igikomeye wowe vuga icyuze muri wowe cyoroshye akoroshye eh nta kibazo wenda reka mvuge ako kuri Filipineri abantu bashya kugisagara ya ishuri nizewe ya kongeza ubwoba kuri Filipineri kugisagara abantu bashya nyine icyo gero bizi ko n'abanyeshuri bahereke benshi cyane burya nanjye harya kugisagara icyo gihe nari ndabyuka nabanje kujyaho mu marushanwa ariko bakaje bagira ngo ndi umuntu usanzwe bakagira ngo nyine ndi umuntu usanzwe kandi koko bakavuga ngo uyu mwana afite ubuhanga njya no kuhiga icyo genda byibuka icyo gihe ibigo byari byagize byose byari bya bari babihamagaje mu marushanwa yo kubyina noneho icyo gihe ndangije uwo muntu uza nange icyo gihe umudirectrice ikigo nge narindiho andeba gutya mu maso ati se wabishobora kundeba byonyine urata wiyumvisha ko nange izo mbaraga mzifite zo kubireba bita bimwinjizamo kwitambira ngo nawe mu rutonde rw'abantu ntago waburamo ugomba kujyayo icyo gihe nyine twagiyeyo ndetse icyo gihe nkajya nsobanura nk'umwana wiga nk'umwa gatandatu nkamusobanurira ibintu nawe mu gatatu nabiza urumva aho nari mfite n'ubwenge bukomeye cyane bwinshi nka gusobanura physique nka gusobanura chemistry ukabona ndi kugusobanura ibintu uri kubyumva kwerwa ibyo bitse umwana yigaye none abana bakaje batangira kambwa ati se waturutse ku kiye kigo wiga ku kiye kigo ati kufite ubwenge se burenze bamwe bati ne wowe wasanga waturutse sha state Bernadette nanjye nkababwira ati cyane nagiraga amazina menshi cyane nagenda niyita amazina menshi ntago wapfa kumenya izina ryanjye na ahantu ngeze nahinduraga izina na ati se witwa ndenga atangubwira ati nitwa gutyo uko nguko ubwo nyine ni ryaho ngaho ati sanga nagira ngati se witwa gutyo bonda nkitarindi nkiritirindi kuburyo utapfa kurimenya kuburyo hari genda byibuka hari gihe abana nyine b'abanyeshuri abana b'abanyeshuri bakunda abahanga cyane iyo yazaga kambwira ati rero ndashaka kunsobanurira ibi ngibi ndabyibuka ari umwana cyane yari umwana nyine w'inshuti kari agacuti kanjye ariko yarapfuye nyine ntago nyine akiriho yaraje arambwira ati ufite ubwenge bwinshi cyane kandi muri ubwo bwenge bwinshi cyane ufite ndashaka yuko umbwira ukambwira nyine ahantu ukura ubwenge ndabona ngo urashaka ko nkubwira ahantu nkura ubwenge ati yego ndashaka ko uhambwira nyine kugira ngo nanjye mbashe kuba namenya ubwenge ufite nk'ubwawe ndavuga toke uretse ndaza kuguha umwanya uraza kuhamenya byimbitse witonze mubika mu bwo oya nago nyine ari kugira ubwoba nago arazi uwo ndi we nyine yego ubwo noneho ndangije umwana ndamufata tujya ahantu hari ahantu hari hameze nk'agashyamba tumaze kugira ahantu hameze nk'agashyamba oya ubwo aho nahandi tumaze kugira ahantu hameze nk'agashyamba uwo mwana ndangije ndamubwira ngo ngagende ico kira kibabye ati se nicyo kiza n'ubwenge ndabati gice kuko mbigutegetse umwana aragitse nyine abonaga ndi seriye nabaga ndi seriye nyine na byo guseka reka aho ngaho barabaye nk'ikihebe nyine amwana arangije ukoreshwa ya ukoreshwa arangije umwana nyine arakizana ikibabi ndaba ngo kigire ndakivuguta gutyo ku twango ngaho kimwe kukinywa kwiwe nanjye mba mumurikiye ikuzimu nka kukurumva mba nicaranye ni nko kuvuga ngo mba mumurikiye abandi kuko nanjye ubwanjye mfite izindi mbaraga zikomeye cyane zinkoresha ubwanjye cyangwa kunkora mu kiganza mfite izindi mbaraga ziri bugusunike noneho kunkunda kwawe bankundaga kuko nafite igikundiro cy'ikuzimu urumva satani ntabwo yakora ikosa ryo kugukoresha udafite igikundiro ntabwo byashoboka ubwo none harangije umwana nyine ndakimuha umwana noneho kuko twaga turi ku ishuri twaga tugiye gukora ikizamini nago njye nandikaga iyo najya gukora ikizamini kumwe wandika njye sinandikaga icyo gihe
bamagara urupapuro andika nkahita nkuhereza uwo mwana nkamubwira ngo andika ibyo bibazo birangiza subiza ibyo ubonye umwana yangiza akabisubira ngo wongere urunsubiza byose ni ibyawe ubireze mu binzanire ushyira amazina yange ushyiraho nayawe umwana yangiza akabyandika akahita binzanira gutya imbere kandi bisubiza ari byo ibyo kubirebaho gutyo kuko namfite andi maso na aya ngaya nyine na Imana yampaye ariko hari ayandi maso ya kidayimoni wari ufite yego cyane ko hari igihe umwarimu yabaga ari kwigisha nge mu gihe ari kwigisha nawaga ndimo ndamukontrola wenda reka mvuge kuri gatoya kuri icyo kintu na hano kwa Kadafi narahize ahangaha I Kigali hano ha Nyamirambo ahangaha naho narahize Nyamirambo kuri naho mafite ubuhamya bukomeye cyane icyo gihe ndabyibuka nagiye ku ishuri noneho ariko ngira amahirwe make sanga umwana dusa fotokopi turi babiri dusa fotokopi noneho mpetse baga ndimo ndahita uwo mwana yarafite ikosa arangije ngiyewe nange mpaciye ariko ntago nari imbizi nyene uko ngo ari mwikosa uwo muntu zo moderigiteri abara nkubise ubwo kunkubita waga wikozeho ubwo yarankubise ukoza gati munozi gati muri daimoni ubwo ankubise urushyi ndangije ndamuhindukirana gutya ndamureba arangije arambwira ngo wambabarira ukaza mu biro byanjye nta kintu arangije ndavuga ngo sawa ndaza ndahagera ngo wambabara nkajya nkwishyurira ukajya nyine urabona ko ari n'amakantine hariya kantine nkajya nyikwishyurira ukarya ndabanga ngo nicyo ngicyo ushaka nicyo ngicyo wifuza kabisa wibagije urushyi wankubise ati nuko uri rwose umbabarire kavuga ngo neno bite n'ukuntu namurebye byamuteye ubwoba aratitira ravuga ati nyine mbabarira rwose nyine nyine urumva yatangiye kumbwira nyine byinshi kugira ngo abashe kuba wenda yanturisha muri we kumbe ari ka gatoto ka mbere yashakaga akuyoberaho urumva we nyine yanyobeye batabizi hari ukuntu uyobera ku muntu utabizi utazi n'uwo ari we bikakubera ikibazo gikomeye cyane rero nawe niko byamugendekeye ariko gusa nyine nuko amahirwe ndagizeho nahise ntuza ubwo ariko umukorera iki we na urumva aho narigengaga nyine narigengaga kimwe nkuko ndabyibuka ari umwarimu si wegeze kuza kwigisha agiye kunyigisha mu gihe ari gukubita ndangije ndamuhumisha gutya muca gutyo uko nguko mu kuboko ndigendera abandi ngo barakubitwa ariko sinakubitwa uyu munsi wakire Kristo impamvu we nanze kukubaza ibintu byinshi ndashaka ko iki kiganiro dukoze ngiye no kugisoreza ahangaha ndashaka ko tuzaganira karose naga zakunyima tuzaganira uduhe ubuhamya ntabwo biba byoroshye ubuvuzi ibintu byo muri ineri mita mbyibuka kuko nahantu nize kandi ndabizi uyu munsi uri umukobwa ushima Imana yego ndashima Imana urumva umeze neza meze neza n'ukuri byaje kurangira gute muri famiye babyeyi bawe papa wawe mama wanjye nawe yaje gupfa turakorana yaravuye mu mubiri turakorana ikuzimu barekeyaho papa papa wariho mujya mubonana turavugana muravugana yego kuki utabana nawe uyu munsi nkuko nyine wenda twagiye tuza hano kubera impamvu zikomeye kandi zitandukanye njyewe nkimara nyine kuvayo ntabonye ababyeyi bamfasha mu bintu by'urugendo byo gusenga rero ababyeyi banjye kuba natabana nabo ntago ari impamvu z'uko tutabana ahubwo njyewe nkimara ngendera kuri kondisiyo zikomeye cyane buri muntu wese agira kondisiyo nimba Imana ikubwiye ikintu nyine ubwo singomba kugira nimba imbwiye ati vugana nawe cyakoze na papa sinari nzi na namba ziwe n'Imana yazima irambwira ngo muvugishe uramuhamagara ngendera kunuza ku mahame y'Imana imbwiye iki nageste n'icyo nkoro ndamuhamagara urumva papa we yajyaga bari bazi ko nanapfuye numva nyine nari naribagiranye
ni gihe kinini mererereza uwo muntu mwegeranye abakunzi ba Big Town ndabizo hari abantu bito bavuga ngo emi nguri iki cucu nguri iki oya babikiye aka nagaseke kagipfundikiye nagaseke kagipfundikiye muraho muraho meze neza witwa nde nituza isenga Olive na urumwana wa hano yego kubera icyo iri hano ahangaha ndi nuko ariko Imana yabyemeye ko mba ndi hano wahageze gute aha nahageze njye mpageze vuba ntago ndahamara umwaka navuye ni ibintu biba rero story kubivuga nyine biba ari birebire cyane ariko reka mbicemo kabiri wenda wenda nk'iminota ibiri njye navuye mu rugo nari nje gusura famiye yanjye naho I Kigali yego no ndayisura nkura n'undi mukobwa wabuze ahantu ho kuba twe twakundaga kuba ari Nyamirambo yari musaza wanjye wo kwa mama wacu hari icyari kizu kinini nyine ndamubwira umukobwa arambwira ati ngiye nabuze ahantu ho kuba ndamufata muzana kwa musaza wanjye biberamo ngira ndatega nsubira mu rugo ngeze mu rugo mbibwira mama nyine ndamubwira ati mama nyine hari umuntu nasigiye musaza wanjye bari kubana ntabwo ni umuntu umeze gute nti ni umukobwa nyine wabuze aho kwibera ariko w'inanga arambwira ati subirayo dore wabashyingiye si kubyo basize mu nzu ari babiri ariko zibitwaye iki ntibakundana nyine bishingire ntabwo bindeba mama ati nanjye ntabwo ndi bubyemere urasubirayo ndavuga nti nta tike mfite rero n'umitike arambwira ngo nta tike ngo ndavuga ntabwo ibyo bintu byumvikana noneho hari umumama yari inshuti yanjye koraga muri Omega irusizi wacu ni Rusizi mama Mike ntingi ndashaka kujya Kigali kandi ntatike mfite arambwira ati nta kibazo ahita ko ankatira tike ntamwishyuye ntanzamuka nzi Kigali nkigera ku marembo ntari ninjira no mu nzu nakubitanye n'umuhanuzi w'umukobwa yitwaga Janete arambwira ati wowe gutya nubwo wazamutse wumva utabishaka ni Imana yakuzamuye ntago ari ubwawe wizamuye ati kandi ntuzasubira icyangwa ngari ntago biba sazanje arambwira ati wowe n'ukuntu ukunda nyoko ntago ubura gusubirayo ntambwira ati wapi nzasubirayo ariko nibiraya urampanuriye ntago ndi bubyemere ndigendera nyine birarangira bukeye aragaruka aca inkoni ku rugo rwacu ngo aje kunkubita uwo muhanuzi kazi mbwira musazanje nti nankubita turarwana arankubita zituziranye tirega ntago ari urabo rwo gukubita ni Imana iri gukubita ntiziranzize iki kuko uri guhatiriza gusubira irusizi kandi dore wambaye amapantaro wambaye ibikomo sinzi ibintu byose ibyo byose nibyo agiye kuguhora ntambwira nti rero mana nimba uri Imana nta nkubita turarwana ntambwire neza atankubise ubwo nyine ahita ko arabyihorera ntiyankubita abimbwira ariko neza noneho bukeye tugiye gusenga umusaza wanjye nyine twagiye turi babiri umu mama arambwira ati muze mbere kandi tuzaba tujya gusengera turagenda n'umumama witwa mu mashansi turajya gusenga arangije ahanura musaza wanjye arambwira ati wowe ugiye kujya hanze abwira uwo mumama nawe ati wenda abona uri kwigira nk'aho ngo I Kigali ubuzima bwakunaniye ngo usubire Rusizi ariko Imana izaguhinza mu mujyi wa Kigali ari wowe wabwira oya yabwiraga uwo mumama yamuhanuriye ko izamuhinza mu mujyi wa Kigali bwira musaza wanjye ko azajya hanze ngezeho irambwira ati rero wowe uraguma I Kigali kandi urakomeza usenge numva ibintu byo gusenga nta nubwo mbirimo neza ndangije nyine ndihangana ndashije kabukeye nanone anjyana mu butayu bwamera neza ahereye mu gitondo nduka kugeza musohotsemo kuko numvaga ntazi ari ibiki byanangoye noneho nyine mpura n'umupapa nanone mugufi ndamwibuka rwose w'inzobe n'isaha ifoto yigiza mu maso yanjye arambwira ati wowe niwibeshya ugakura akaguru hano usubira Rusizi uzapfa ahubwo mbabajwe n'abantu muzajyana muri kwasteri nabo bose bazapfa kubera wowe mita ngenda njya mu rugo noneho sinasubira no gusenga ibyo gusenga cyane mbivamo ariko igihe kiragera n'ubuntu mvuga umutima urankubita naba ntasenze umutima kandi nkarota nabi nongera nyine ndasenga bigeze aho ngaho musaza wanjye aza kubona itike nyine rwose yurira indege aragenda ubu yaragiye yaragiye ngenda sigara ansiga kwa mubyara wacu noneho mpava ngiye gusenga ndavuga se ntihe ubundi hano basenga kwa mubyara wacu hari hari umucyaha hafi abariho njya I Nyamirambo inzu nyine turayikodesha ubu ngubu ni akantu k'akabara nyine inzu yabaye nk'ibara noneho nyine
arangije ansiga aho ngaho ansiza aho nkajya njya gusenga ariko amapantaro nkayakuramo nyine rimwe na rimwe nigihe najyaga mu rusengero nana yambaye ufite n'imisatsi y'inyuma mu mugongo noneho ndavuga se nta warayogoshe nayikuyeho rwose noneho ndavuga nti se nta hantu basenga h'icyumba arambwira ati umuntu ufite uwo mubyaranye afite umwana w'umukobwa usenga arambwira ati yewe njya numva kwa karose ariko sindajyayo uzaze tugiye ndaza hari ku wa mbere ndabyibuka banyinjiza mu kumba kari mu rusengero nyine karose ahita mpanurira arambwira ati wowe ndi kubona ushaka kujya mu ntara we yarambwiye ngo ni mu ntara sinza hariho sinanakuzi ariko Imana irambwiye ngo nujyayo urapfa shitani afite intego yo kumva guhereza mama wawe inkuru ivuga ngo wapfuye nibaze batora umurambo aho ndavuga sibi ni ibiki noneho numva bihuje nibyo wa mugabo wo mu butayu nanone yampanuriye abimbwira gutyo ndavuga nti Imana yanjye noneho ndumva ntaza ari ibiki arambwira ati abantu bo muri kwasteri nabo abisubiramo ngo n'ubundi nabo bazapfa kubera wowe ubuse ntuzasubira urusize nyine cyangwa karose niho zagutwara oya eh ntabwo uzigera usubira urusize irusize nago nyine icyo gihe numvaga nshaka kujyayo byihuse noneho Imana nayo ikambwira ati nujyayo urapfa byihuse noneho nyine iyo Imana ibahowe Imana itegeka gutyo ikaba ati nugenda gutyo urusize urahita upfa kandi ariho mama wawe na papa wawe ariho wavutse yeah nako ari mama wanjye na papa wanjye ifite mama gusa sorry ikavuga atanu wabyariwe ntuzasubirayo oya nyine yarambiye ngo iyo nzasubirayo ku itegeko ryayo n'ubundi kuko nabinangiye naje nziko nje gusura mfatwa gutyo nyine kandi noneho mama nawe yaje kugira ikibazo aravuga ati umwana ko yaheze Kigali byagenze gute arasenga amaze gusenga noneho aravuga ati Imana mbabarungarira umwana rwose ndabona umwana yabaye kirara byanze akiri gusenga wenyine ubwe nge nari nabonye akazi CH kandi gukora numva arampamagaye arambwira ati yewe umbabarire ngusabye imbabazi ntise ziki ati nyine nagusengeraga mbona warabaye kirara waranze gutaha none Imana irambwiye ngo ni nkuvane hinduro nyine we yarasenze yumva umuntu aramamagaye kuri telefone yiwe w'umumama waramubwira ngo uwo mwana uri Kigali muvane hinduro ngo mureke ntongeye no kumusakuriza harahiye ndumva karo ufite umutwaro ufite umutwaro wo gusenga reka tuvugane n'uriya naye mu minota umwe mwakire mererezo wa mupapa oya wowe bimeze bite meze neza urakomeye ndakomeye witwa nde nitwa amazina banyita nitwa Karanganwa Jean Damascene umeze neza meze sawa fresh nawe uri umwana wa Karose yego ubu ufite imyaka ingahe te 40 ukabura umwana wa Karose gute suko gute ntabwo ushobora kubyumva nyine ariko byanga bikunze umuntu akumenyera byose uburuwe wowe kubera icyo uri hano kubera iki ndi hano kubera ndi hano nyine Karose ni murumuna wanjye ko nta handi ho kuba nari mfite mba hano uba hano ntabwo byoroshye wowe tuzagira ikiganiro cyihariye peti bimeze bite umeze neza witwa nde cyuzuzo edimo mu rugo ni he mu rugo ni igisanze ni hese kandi ibutare wageze hano gute Nuko nari narananiye mama mama nzana hano akuzana hano mama wari waramunaniye wirirwa uze rera mera n'uyu mugabo nawe tuka ntuzongere kuza rera garafure muraho neza muraho urakomeye ndashima imana witwa nitwa Shinyumuremye Ananiye anani kuri hano nawe uri umuhungu wa Karose yewe Karose urebye mu gihagararo ndamuruta ariko ni papa wawe impamvu yewe mfite umubyeyi data umwe
mama yarapfuye yego ariko ntabwo yigeze ama agaciro nk'umwana we ubwo rero nabayeho ngiye mu buzima bugoye numva nimba data atarankunze ntabwo nigeze mbasha no kubona ubwisanzure yeah birumvikana nahuye rero na Karosi amfasha muri byose ni inshuti yanjye ndamukunda cyane kandi nawe n'undi wese ndamushishikariza kuba inshuti ya Karosi urakoze cyane yes Karo niba gusubiza mikoro dusoze n'ikiganiro kibaye kirekire sorry hari byinshi tutavuganye n'uri awe inyuma nawe ndabona we nawe arahari ariko ni ibintu byinshi turaganiriye n'abantu ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye ariko tugushimira ni umutima w'ubutwari kandi ndabizi abantu badukurikiranye byanze bikunze hari umuntu biri bukore ku mutima kandi dusaba n'igihugu icyiza nimba abayobozi bazi ibi ngibi ni byiza cyane barabizi barabizi cyane kuko bose barabaruye umudugudu wose tubayemo ndababaruza kuko uburyo ufite abantu barenga 10 babiri ngombwa ngo bagire umutekano turashimira leta y'u Rwanda kuko wenda hari amahoro kuko kuba turi hano ni amahoro nanjye rero burana nkura numvaga nshaka kuba umunyarwanda kandi umunyarwanda ufite indangagaciro tuvuga ngo mu ndangagaciro nzi mu banyarwanda ni uko dufashanya iyo hariho gufashanya rero tubaho kuko nakuze mbona iwacu hariho umuntu wageze wese arya n'igihugu cyo gye byari sawa n'ubwahe sabamo ibintu bya genocide ariko nyuma abantu bariyubatse uvuga ngo rero aho tubarabizi igihugu kirabizi nkeka kuko barabizi abo mudugudu akagari karabizi barabizi ko hano tuba turi benshi cyane ariko tunashimira Imana turinze muri iki gihe cya corona ikiza nahise ndinda naravuze ni nta muntu ushaka kwazi wanjye kuko twumvaga corona yandura ako kanya kandi natekeza uburyo mu rugo haramutsaje undi muntu bishobora kuba ikibazo bituma rero mfunga ubu nta muntu njya nemera kwaza aha ngaha wundi wakwiyongeraho hano bivuga ngo rero arabo gusengera ndabwa ni mutegereze igihe amateraniro azafungurirwa nibirangiza nzabakira rero turashimira leta y'u Rwanda ndetse tunashimira nawe Emmy ni we muntu ubashije kuza hari abandi banyamakuru benshi nakuriye ku itangazamakuru cyane ku ma YouTube atandukanye ariko nta wigeze agira ubutwari bwo kuza kugira ngo afate uyu muryango rero ndanashimira wenda narengeze mu gushimira ko turi gusoza ndashimira aba diaspora impamvu mvuze ngo ndashimira aba diaspora nuko rimwe na rimwe abantu bajye bakurikira ibiganiro byanjye hari njya kubona nkabona ati Carlos ufite abantu benshi agahita anyohereza 30 nkagura umuceri si igihe cyose ariko ko biri kose ndabishimira Imana gusa nanone mbwira abandi bantu bagira imitima wenda itari myiza kugira ngo bagerageze bagire ubumuntu kuba ari igihe bajya basanga madamu ntabwo twabivuzeho bati buriya bari abakobwa ntimuzigera mwubaka ntimuzagira gute ati buriya ntanze umwabona muzagumiza mukodesha ugasanga nyine ibyo bintu biragira muzabaho mu buzima bubi Theogene nawe afite abana rera arabafite na Theogene pastor Theogene nawe mushimira afite abana rera kandi arimo arubaka inzu nubwo yagize accident mu minsi ishize munamusengere cyangwa se Imana izamugirira neza ariko wikwita ku magambo y'abantu ibyo abantu baravuga Imana igashyira mu bikorwa turashimira rero Imana yatumye dushoboza gusa tunatumira abantu mu bukwe bwa karanganywa Raja Damascene okay twavuze uyu ariko hari n'undi twashyingiye hari uwo bita Elizafan twaramushyingiye bivuga ngo ura nawe ni uwa kabiri ugiye gushyingirwa no muri aba bakobwa hari abandi tugiye gushyingira bivuga ngo rero birakomeje urabona ni beza cyane ahubwo tunabwira n'abandi basore hari abasigaye nka bangahe barebe ariko bafite agakiza n'intunzi bivuga ngo rero Imana ibahe umugisha ndagushimiye Imana iguhe umugisha kandi rwose tunasaba umuntu wese ufite umutima wo gufasha anadutera inkunga amafaranga turayakeneye vuga nimero yawe vuga nimero de nimero yanjye ni 0783 56 303 subiramo
0783 5303. Yes, iyo ni nimero ya Karosi ushaka gufasha uno muryango ufashe. Ikindi nujya gutera comment ubanze urebe ikiganiro cyose kirangire. So hari abantu bahita batera comment aruko abonye mugenzi we yateye comment. Reka mbashimire mwakoze kubana nanjye n'abantu bari bukurikirana ikindi kiganiro. Ndagusabye ukirebe kirangize. Ni ikiganiro kiza n'abakobwa beza bashima Imana n'abantu ndavuga si bose barashima bake barashima Imana cyane cyane by'umwihariko ni Belize. Belize we tuzagirana ikiganiro by'umwihariko twumve ubuhamya bwiwe bibaho ko umubyeyi ashobora kubyara umwana akamutangamo igitambo bitewe n'ibyo akeneye. Ufite ikiganiro cyiza cyane. Yes. Then Imana ibaho umugisha muhahe muronke witeka abahe ibibatunga witeka abahe ibyo kwambara ubuzima bukomeze bugende neza. Ndagushimira we wabanye nanjye nitwa Emmy iyi ni Big Town. Imana ikomeze kubaho umugisha. Murakoze cyane tunabakangurira kugira ngo barebe hari utuntu bari gukina badukurikira abangaba ko turano mu muryango mufite cano dufite cano yitwa Kanani TV cyangwa se Carlos TV aho ngaho utuntu bakina niho tugenda tunyura ubwo rero turabatumira kugira ngo bajye banareba n'indirimbo zabo aba nabahanze ndetse dufite na studio y'indirimbo za audio ubwo rero wakumva ashaka gukoresha indirimbo burya musore wundi wabonye ni producer ukora indirimbo ubu twese dufite indirimbo abeshe hano twakoze indirimbo ubwo rero biri ngombwa waba yumva ashaka gukoresha indirimbo cyangwa se kureba udufilimi bakina ubwo yajya kuri Kanani TV cyangwa se kuri Carlos TV. Imana ibahe umugisha namwe turakoze cyane.